Bita ibikundanye birajyana nibizi. Abantu bose bahana yanjye cyangiye barakirungije neza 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 neza. Nzakora iki? Nzakora iki? Cyangiye barakirungije, sinzi ko nakora, sinzi ko nakora. Yewe barakirumbije neza neza neza. Yego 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 yego. Sasa ibintu byaranze mwana. Cyambonye uri kwitonganya cyane. Ibintu byaranze, inzara yateye mwana. Inzara ntabwo uyibona. Inzara ni danger mwana, ni danger. Ahubwo mwana, reba iki giti nicyo gifite mu bintu birenze mfite. Ariko uri kubona ibintu bagikoze mwana, baracyangije ibintu byose babimazemo. Zishizemo. Abajura barakinombera. Abajura se sha nanjye nari mbifite ariko kanze mu abajura ni danger. Nungutse igitekerezo rero. Kimbwira. Njyewe ndagukorera akazi. Nyuma y'iminsi ibiri nzaba nkuhaye abajura, nzahita mbikora kandi uzahita umenya. Sumva igitekerezo cyiza. Ahubwo kumva iyo gitekerezo umpaye ni cyiza. Gikore nyuma y'iminsi ibiri, si ibiri nkuhaye. Ibiri. Nzaguhemba. Nzaguhemba wallahi. Nyuma y'iminsi ibiri barakirumbije, barakirumbije. Zaba zimaze kuba. Nje nzaguhemba, nje ndabyiyemeje nzaguhemba. Noneho rero nyereka nge ncomoke nyine nge kureba ibyana nyine ibitoki nabisize amahuda. Nta birenze nge. Ntari bisaba abantu musaza. Gakore neza, gakore neza. Ntari bitu. Mwana nuko ngiye guhanuka njyewe. Ya mafaranga ngenda yaretse. Niko mwanya gasozi mwe aho muhite mumanuka sha. Aho hejuru muri kwambara. Mumanuke. Mumanuke sha. Mumanuke nge nyiri iki giti yema ikiraka. Muhite mumanuka rero ngenda bafashe. Mumanuke vuba. Mwihute mwihute sha bashatse. Umusaza arakwica. Izi mbesire ziba zije kwiba. Muri kubona inzara yarateye none mwe muje kwiba mukasha. N'ikibando yatubikiye. Siko bugira ibyara nta n'ubwo. Umbashe icara hariya hasi. Nawe hita wiruka. Nawe icara aho sha. Njyewe yamaye ikiraka. Sha. Muze murebe ngewe muhamagare. Umusaza mwana arakwica. None se watubwira impuhwe wenda tukigira. Oya nta by'impuhwe, izi voka se muri kubona mwarazibye zose mwarazimaze. Emi arihe? Urubango aratwica. Aro Emi. Babana nabafashe bari kukwibira voka, ushatse ubu ngubu wahagera tu. Nabarangije ubu ngubu nabicaje hasi. Sawa. Araje mwivuganire njye akazi yampaye ngenda karangira. Nizi mbesire uri kumbwira. Nizi mbesire. Ni mwambesire. Niyo kuri umaze kuba. Akaboko kanjye kamaze kuba nka karoti yabaze imvura none mwana yanjye. Uretse twisoma, uretse twisoma. Urumva? Ikinyobwa cyo ubundi kigira ye wacyaza. Yereka none ngeye nico mokere ngeye sigara uri kuvugana na. Ariko amafaranga yanjye urahita uyampereza. Nta kibazo, nta kibazo. Murangiza mwe, murangiza. Inzara murayinkiza. Vuga sha vuga. Umva none papa yatubwiye ugende mu gitondo afite ubukwe ngo ugende mu izi nzoga afite muba mwabivuze kare rwose, muba mwabivuze kare. Murarigwa yose yahaje. Muhaguruke mugende mutahe. Umva bakazi, muba mumubwire ngo mu gitondo ndazinduka n'akazi ndakamufasha, mubwire ngo ndaza kare, muhaguruke mugende. Manika kandi rikakatira nawe nyamabara ibara ryakubera itara. Manika. Fiya. Wa ubukwe ndabuzindutse tu uko biri kose. Jama ba hano se ko mbona badakingura bite byabo? Ariko bakingura batakingura ntacyo ndabutaha tu. Kabikingure. Mwiro. Mwiro. Komera sha. None se ko mbona mutitegura bite? Fitegura iki? Ubukwe. Ikibanyarwanda ubukwe se kuva ryari? Ngeneruka gukora ubukwe 2013 kandi nabwo nari nasezeranye. Ese tuvuga ko nta bukwe buri hano? Reka nta bukwe buri aha ngaha, ahubwo ngewe reka nze nkwereke. Nta nubwo ngewe nteganya gukora ubukwe. Nzapfa nakoze buno bukwe kuko ubukwe kubukora burahenda cyane, uzi amafaranga butwara.